ukuvuga ngo bo bagize ubushobozi bakabona uko Isiraeli nta muntu umwe wasigara bose babice bakabamara impamvu batabikora ni ukubera iki muri bwa burakari bwabo niba bashaka kwica badashaka kwica abaturage bashaka kwica Hamas n'abari cy'abaturage bagende kuko kimwe mu ntwaro za Hamas ni ukwisha abaturage no kujya mu mashuri no mu mavuriro impamvu batari bateraye ngo bajye kwinjira muri Gaza ni iyi ntabwo ni international pressure no nuko hanyuma ibi bihugu by'abarabu urabona biri bwinjire mu ntambara mu buryo bweruye na abanyamerika na Israel n'abashyigikiye of course niyo many steps bigomba kubaho nibyo ririmo cyane cyane ko uzahibwo ushobora guturuka iriya ntambara ya Hezbollah barusiya buriya bafite idini rikomeye cyane rya kiliziya y'iburasirazuba orthodox izo bita orthodox abo rero nabo barihariye kandi ntabwo bumvikana ubupapa biramutse rero intambara igiye ku rwego ruhanitse rw'impuzamahanga habaho guhangana kw'amahanga n'amadini nufa ngo Rome izajya ku ruhande rwa Israheli hanyuma orthodox ijye ku ruhande rwa Palestine usuje neza nuko bimeze nyerejya nkubwire yuko intambara ntabwo ari accident suri inyuma gatoya ntabwo intambara ari impanuka yarateguwe bariya abantu bateye Isirayeli bakabirekerwa n'inzego z'ubutasi harimo Mossad harimo CIA harimo KGB benshi mu baci batanga ubuhamya nari mfite ikibazo cyo kubura urubyaro kubera ikibazo cy'imisemburo mike nari mfite naje kugana ivuriro Everlife riramfasha ubu nanjye mfite umwana mu ivuriro Everlife nayivurije ibibazo by'umwijima n'iby'amabanga y'abashakanye mwabyiyumviye Nivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kumukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho wabuherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri 0780782730 Everlife icyizere cy'ubuzima tongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza mwese abadukurikiye kuri Primo Media Rwanda turi kumwe na Pastor Peter Musisi Pastor raho neza muraho murakoma ye ya turashimira imana turabasuhuza dusuhuza n'abakurikira Primo TV mwese ku isi yose imana ibaho umugisha kandi bagirire neza namwe mukomeze mubibagabo b'intware muri kino gihe kiruhanyije Pastor mu ijoro ryakeye nibwo twabonye amakuru avuga ko abantu basaga 500 biciwe mu bitaro hariya muri Gaza ariko kandi intambara ya Israheli na Hamas cyangwa na Palestine n'ibihugu by'abarabu umunsi ku wundi haraduka amakuru mashya kandi biragaragara ko ahiganisha ashobora kuba atari heza tunyuriremo muri make update uheruka hanyuma tuze twinjira ku ruzinduko rwa Joe Biden yagiriye muri Israheli ya ni ukuvuga ngo iriya ntambara iri so deadly kandi irimo yateguwe ku buryo buri ruhande rudashobora kuba rwayikuramo kuko rwamaze kwinjira mu gikorwa cy'ubunyamaswa kitatuma rubabarirwa abapalestine cyangwa se abahamas ibyo bakoze n'imbaraga bari bafite bijya muri ya ntambara ntabwo ushobora kumenya ibyo ari byo hari amakuru avuga yuko Iran yari ibiri inyuma kuko ntabwo abateroristi nk'abariya bafite kushobora kugira kwiyoganizinga muri buriya buryo no kugira ziriya ntwaro bari bafite ngo binjire mu gihugu bagisenye ngo bariya bagikoze icyo ni ikintu cya mbere cya kabiri twe twemereye ko atari Iran Iran ubwo ni igikoresho cya foze zindi tujye tubivuga zituruka handi kandi zifite ubushobozi bukomeye abo rero bashinye kiriya bashinye bamaze gusenya response naturally abanya abisiraeli bagombaga gukora biriya bakoze kuko nta gihugu kitakora biriya usanze nabonye aho abantu bafasha abana 9 barabafata babashyira hamwe barabatwika bari ari bazima muri Gaza muri Isirayeli bafasha abana 9 actually bari abana 15 bo bishe ariko 9 bo barabafasha bashyira hamwe ubwana babushyira hamwe baburundira hamwe barangije barabutwika burashya ubwo ni Hamas iyo ni Hamas aho umugore yiruka asafite umwana we bakamurasa ikubita hasi bagera ku mwana bakamuca umutwe birani ibikorwa bya bunyamanswa
bitabarirwa ugakicara biriya niyo bita genocide ideology ideology ya genocide no kuvuga ngo bo bagize ubushobozi bakabona uko Israel nta muntu numwe wasigara bose babica bakabamara impamvu batabikora n'ukubera iki n'imbaraga wera zikushora gukubakumira gukora ibyo bakora nta kindi iyo ni ku ruhande rwa Hamas ku ruhande rwa Hamas so Israel rero muri retaliation kwihorera kwihorera yakoze ibikorwa nabyo bikomeye kandi ibyo bikorwa ntabwo wabura kubikora kuko ikigamije yo ni ukugira ngo ba bantu ba Hamas mu bushobozi bwayo irashaka kubihadiza byiteka iyo yavuze ko nka Netanyahu yavuze ko umuntu wese wo muri Hamas ari umupfu exactly ntashaka kugira ngo abeho aho yaboneka ku isi hose umuntu we mu gihe bafite ikintu on their mind nubwo biriya bintu byabaye bitajyaga kuba iyo bataba barabiberekere ndavuga abayobozi ba Israel iyo bataba nk'abagaragu ba Illuminati barabiberekere ntabwo byarabaye ariko barabiberekere kugira ngo icyashakwa kugerwaho kigerweho nkuko baberekeye batumye intambara ya mbere bakwisi n'intambara ya kabiri bakwisi nabiya niko babikoze ubwo rero bimaze kuba bivuga ko abantu bagera kuri 200 ndetse hari abavuze 250 bajyanwa ari imbohe nubwo benshi muri bo bamwe muri bo bamaze kwicwa kandi bicwa urupfurubye ibyo rero bigatuma abantu mu bayuda akababaro gakomera abari ku isi yose bakumva yuko biteguye kugera gute ahubwo kuba bapfa ariko icyo gikorwa kikagira nk'ubahamagaye reservists 300 ni ukuvuga inkeragutabara zimwe mu nkeragutabara ntabwo ziba muri Israel ziva hanze cyane cyane muri Amerika no mu Burayi baraje n'umugabo wa ambasaderi wa Israel mu Rwanda yaragiye yaragiye utari wageze imyaka 40 wese nagiye impamvu batari batera ngo bajye kwinjira muri Gaza ni iyi ntabwo international pressure no nuko bakitoza babandi bari baje ko bari bamaze bisi baragiye mu gisivili babakoresha imyitozo ya gisirikare kugira ngo nubwo bari abasirikare of course refresher ya refresh courses kugira ngo izo refresh courses zishobora gutwara icyumweru cyangwa bibiri ndetse na bitatu kugira ngo babe bari equipped kwinjira bakagenda no kubamenyereza mbese life y'intambara ya gisirikare kubaraza hanze kunyagirwa kugira gute nibarangiza bazijira kuko muri kirya gihugu gahunda ihari ni ugusenya rwose gusenya Gaza ikintu yo bakoze ahubwo giye cyanyobe kandi ntashimye nuko bategetse abantu mu gice cya ruguru cy'amajyaruguru cya Gaza harimo n'umurwa wa Gaza kumanuka bakajyepfo hafi na Egypte kugira ngo bagende bagere bate bagende bahungireyo noneho baba bagenda bahunga ko bategetse kugenda ngo bave hariya muri mu mujyi mukuru wa Gaza noneho bakabasanga mu nzira bakabiciramo icyo kintu nuko buryo abantu noneho bavuze bati ahubwo ngo tugende tugwe mu nzira tujya naho tutazi tudafite n'amazu naho tujya kuryama reka dusubiriyo twari turabariho tugwa ibyo rero ugasanga nabo iyo politike bayita Scotch Act nibi cyane muri bwa burakari bwabo niyo bashaka kwica badashaka kwica abaturage bashaka kwica Hamas niba ari abaturage bagende wenda babasake kuko kimwe mu ntwaro za Hamas ni ukwisha abaturage ni ukujya mu mashuri no mu mavuriro no mu zindi tagetisi z'abasivili aho babari kugira ngo nacyo n'ubundi buryo bwo kurwara intambara kugira ngo nibahatera Abisirayeli nibahatera bakastrike nyine bakatera ibombe bagire bate bavuge bati murabona ibyo Isirayeli isha nk'uko byaraye bigenze mu bitaraho bapfuye abantu 500 usibyo ko Isirayeli yabyihakanye ikavuga yuko ahubwo ari ibombe ry'abapalestina cyangwa ry'abahamasi ryapfubye ngo ryapfubye bariteye ntiryagereyo rijya rigwa ngo yaripfubije Israheli rigwa hafi noneho rigwa mu baturage muri abo nko kwa muganga so rero ibyo byose ni ibintu bikurura gatera mujinya no kuza guhinduka ikibazo so n'ikindi kibazo numvise nicyo ko Biden nushobona biganira namwe yuko yagiye muri Israheli Israheli kandi akanga kwakirwa oya yagiye muri Israheli nyuma yuko ibihugu by'abarabu byanze kumwakira yes navuze nti yanze kwakirwa n'ibihugu bya abayisilamu cyangwa se by'abarabu ibyo se bivuze iki ko perezida wa Amerika kuvuga ngo ntaburi bumwakire that's humiliating him kandi afite power usura uranga kumwakira ubiro ngo bigutu none ubikize iki ni bwabwenge bw'abantu bwo gushaka icyo bita
tubyita cheap popularity. Cheap popularity ni bamwe mu bayobozi b'ibihugu bimwe bashaka gukora ibintu biranga abaturage babo bashime. Ariko mu byukuri abaturage ubwenge bwabo ni buke. Ntibazi ibintu biva niyo bijye. Mu gukora kiriya cyakabaye cyo kizana amahoro ibintu bigasa nka bicika. Biden niba musuzugura se noneho ikibazo baragisubiza bate. Kugisubiza uko si no kujya mu ntambara. Ye. Ese ibyo barabikora ku bwabo? Isubizo no ya. Barabikora kuko Illuminati ariwo mugambi ifite cyangwa beta globalists. Bari abantu ba Illuminati n'abandi bategeka isi babanze kwicukurira imva cyangwa se ubuhungiro bwo beta bankers underground bankers aho bazajya gutura. Muri iyi ntambara bagiye gushoza ku isi bazahungiramo ibintu nibimara gucika. Biri rero ni ibintu bibabaje cyane. Nabonye yuko spokesman cyangwa umuvugizi wa White House na presidency ya Amerika avuga yuko ngo Biden yahinduye programme y'urugendo ze burasirazo bwo hagati nabaje no kugira ngo ntakigiyeyo ariko byumvikane ko guhindura programme ntabwo byaturutse kuri we ahubwo nuko bamuhakaniye yuko batari bumwakire byo bikaba ari ikibazo gikomeye cyane solidarite y'abarabu yagaragaye ko hagati ahangaha abarabu bo muri Saudi Arabia bari bagiye kugira ubano wihariye hagati yabo na Israel ibyo nubwo nabyo byahagaze kuko ntabwo nta muntu muzima w'umuyisilamu umwarabu kubera solidarite bagira wavuga ikintu gikomeye cyo kongera kuvuga kuri Israel mu buryo buri positive cyangwa mu buryo bwiza ntabwo byakunda nta nubwo yanabaho ubwo rero birumva urumva aho burakari bugeze yes ni ikibazo gikomeye cyane. Nk'ubu minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Irani yagiye muri Arabia Saudite atangaza ko imyanzuro bari bufatire muri ibyo biganiro izajya hanze mu masaha 72 three days. Wibutse ko Saudi Arabia na Irani ubundi ntibanasuhuzanya. Yego. Kuba rero yagiyeyo kandi akakirwa ni ikintu gikomeye cyane. Hari icyo bivuze ku international Arab relations ni ikintu gikomeye cyane kandi mu gihe gitoraza kubona yuko na Turukiya nubwiri ari mambure ya NATO nayo Erdogan ari ku ruhande nawe ashobora gutumizwa muri iyo nama kakiwe bihugu bikomeye by'intwaro bifite intwaro zikomeza abayisilamu ndetse na Pakistan kandi ifite intwaro za nuclear ibyo rero ni ikibazo gikomeye tugomba kwitega Mr. Itarambiranye. Hanyuma uvuze Turikiya inyibutsa ko ambasade ya Israel muri Turikiya bayitwitse. Abigaragambya. Bayitwitse? Yego. Abigaragambya badashyigikiye Israel. Of course abayisilamu ntabwo nta kuntu bashyira nta nubwo nuba bashaka kubivuga nta bivugira public. Agomba kubivugira mu rwihisho. So ubwo rero ubwo byageze bityo nacyo hari icyo kivuze. Umubano wa Israel na Turikiya ugomba kuva. Ko na leta ubwayo ya Turikiya ntabwo ushobora kwambagana bariya abantu batwitse iyo ambasade ahubwo ambasade ibyiza yakora byayifasha ni ukwiruka nk'abakakizwa n'amaguru akahunga aho ubundi birakomeye ikibazo gikomeye kitwugarije. Hanyuma pasta reka tugaruke gato kuri iyi ntambara n'imyitwarire y'ibihugu by'abarabu urabona kuva yatangira bisa nk'aho bicecetse Misiri yo yanze no gutanga inzira biragaragaza iki ko abarabu bagituje Israel iragendererwa na Anthony Blinken Amerika iti Joe Biden yaje kugaragaza ko ashyigikiye Israel ariko abarabu baratuje bahakanye ubufasha bahaye Hamas abo banya Iran nkuko batangiye ubivuga bavuze ko atari kuki batuje aba kugira ngo ntibagire bati kandi bigaragambya ntabwo batuje imyanzuro bafata no gusura wenda kuba basura Mahmoud Abbas cyako babasurira leta yo muri Gaza ya Hamas baramusura seho wari hehe we are occupied umuntu usura umuntu ufite ngo nagenda icyo ajya kubwira ni ukuvuga ngo bo for example nabonye imodoka byikoreye imfashanyo byanani bitambutse kandi biri muri Misiri muri Egypt byakaba byinjira muri hariya muri Palestine no muri Gaza that part of Palestine ya Gaza ariko se kuki bitinjiramo Israel ngo yabyanze Misiri na Misiri ya ngira ngo yari yabanje kwanga ko bakoresha ubutaka bwayo none ko biri muri Misiri se ibimodoka biri muri Misiri kandi ahubwo cyo Misiri gihe cyo nkeka yuko itinya aho kandi ko ntumva neza ahubwo iratinya yuko bari abantu bashobora kwimena muri yo muri Misiri
kuko baje bakemena muri misiri byahungabanye ubutungu bwayo kuko bahita bajya muri system bagahungira mu bantu bamwe muri bene wabo cyangwa mu bandi kuko bose bavuga ururimi rumwe ari abarabu n'abayisilamu nta n'umusinzi ko bajya no mu makambi kandi ibintu byagira ingaruka ku bukungu bwa Egypt nayo ubwayo ifite ibibazo by'ibyo kurya ko nabyo bihaha kuba muri Ukraine ubu rero nta wamenya neza niba nabo bafite ibahagije bashobora kubitinya ko abantu babiroshyemo nabo bazana crise ikomeye mu gihugu Nta gutekereza ko ibyo bihugu bishobora kwitwaza ko bigiye gutanga imfashanyo y'ibiribwa n'imiti ku banyegaza akagendamo n'imfashanyo mu bya gisirikare n'iki nabyo byakunda ariko rero Isirayeli ubundi kugira ngo ibyo ngibyo ibi kuko niyo ifite icyo kibazo yakaba ahubwo ihabwa uburenganzira bwo kubigenzura ariko sizabigenzura utidafite yo presence ya ati n'abasirikare bayo bariyo ni nkombo yuko bajyayo kandi abasirikare kujyayo bashobora guhura n'akaga niyo mpamvu bo kubwabo babanza kubashaka kubanza gusenya ikintu cyitwa Hamas kandi gusenya Hamas ni ugusenya civil society yose abasivili bose bo muri Gaza why kuko n'abana babo n'imiryango yabo wera n'abandi bava mu bindi bihugu bakaza bakabihishamo kuko bari abajihadiste bashobora kuba atari bo muri muri Gaza harimo n'abandi benshi bamoko yose ariko babarabu n'abayisilamu bajyayo so rero bikaba ari ngombwa kugira ngo babarengere ese kubarwanya kuzagenda gute icyo nicyo ni ikibazo ginumva nangenda uzabatandukanya ute n'abasivili keretse byose ubyiciye hamwe ikindi cya kabiri kugira ngo ushyire abasirikare wenda bagende bakekinga abantu ntabwo byakunda ko hari abantu biturikirizaho ibisasu umuntu wajya kumukeka gafite igisasu kikaguhitana nawe kikamuhita uko nacyo bibubwiye so fighting that war is very complicated ndiya ntambara kwirwana by'ukuri bizaba biragoranye pastor hanyuma ibi bihugu by'abarabu urabona biri bwinjire mu ntambara mu buryo bweruye na abanyamerika na Israel n'abashyigikiye of course niyo many steps bigomba kubaho n'ibyo ririmo cyane cyane ko uzahibwo ushobora guturuka iriya ntambara ya Hezbollah va kuri bya Hamas Hezbollah iraza kurasa mu majyaruguru ya Egypt sorry majyaruguru ya Israel Hezbollah urede bamaze kwashyira ibifaro bikomeye cyane aba Israel ariko wibuke ko Hezbollah yari ifite intwaro zigera ku 1,500 ku 1,500 z'imizinga ikomeye baravuga ko ubungu zibaze kwikubira inshuro 10 nuvuga ngo Hezbollah na Lebanon Liban ntabwo ifiteho aho bari ni nkaho bafite ijambo kuko bafite ubutware bukomeye na leta ntabwo ushobora kuvuga ni igisirikare leta ntiyashobora kugifataho bari hariya barigenga bakora ibyo bashatse ntabwo rero bashobora leta ntacyo yabatwara bafite intwaro zikomeye na leta ya Lebanon idafite ubwo rero bari mu majyepfo ya hehe ya Liban niho bese zabo ziri ubwo rero bikizakurikiraho ni ukurasa Isirayeli umunsi umunota bazabona Isirayeli yinjiye kikozi bita land offensive bazahita barasa n'imbaraga zikomeye cyane barasa Isirayeli Isirayeli nayo izaresponding barasa ndetse yinjiye no muri Lebanon kugira ngo yigarure kiriya gice cy'amajyepfo kuko nacyo ni indiri ya Hezbollah icyo kukinjiramo rero iyo ndiri ya Hezbollah nukuru ba wijiye ubwo na Iran ubwi provoka nayo igomba kuza kubatabara bigatubizika binandara yo ntambara ku escalating birahije no ino kwisi urabibona vuba ibi bintu ndabibona vuba sivuga vuba ngo nejo cyangwa ejo bundi ariko niyo gahunda ni process igomba kugendera ni folding with time uyu mwaka uzajya gushira aharaho tureba ibintu byinshi bitaye ubwo bitigeze bibaho nyerejya nkubwire yuko intambara ntabwo ari accident suri nyuma gatoya ntabwo intambara ari impanuka yarateguwe bariya abantu bateye Isirayeli bakaberekerwa n'inzego z'ubutasi kuko zose ni za Illuminati harimo Mossad harimo CIA harimo KGB na M16 yabongereza MI16 including other agencies zose nizi iki nizikorera interests za Illuminati yes so kubera izo mpamvu rero
kuba barayeretse iyo ntambara ikaba ikintu cyose bagiye kuba bakizi ntabwo intambara ishobora guhaguruka biriya imbaraga bafite bari abantu binjiye muri Israel ntabwo bajya gukora kiri baragiye je nibaza bamaze hafi amasaha 28 hawo kuki atabayeho immediate response yo gutabara abantu Israel kuki yarangaye kiriya gihe cyose bamaze bamaze more than I don't know how long but it took up more than 24 hours bishoboka byarageze mu masaha 12 bakihe inkumbi kandi Israel yashobora kuba yakohereza n'indege nibura uburyo gukora sishi indege byajya gukunda ariko wenda bashobora gutinya yuko baza kwiciramo n'abantu babo ariko uburyo bwo kubarwanya bwari bari kiri cyakabiri bahize abasirikare bake bagomba kuba ari abasirikare benshi bari ndo mupaka ariko bari abasirikare bake cyane bameze nka just guards border guards bakeya byatumye baba overwhelmed n'imbaraga z'ababateye kuko barabikoze kuri etos international n'ikintu kibi cyane that's how the Illuminati starts a war rizarangira Pastor hari abavuga ko ibi bitero bya Israel ku baturage ba Gaza ari genocide no gushaka kurimbura inyoko y'abantu ari ntabwo ari genocide genocide ni y'abarabu bari ni y'abateroriste ba Gaza bakoze ku bayuda niyo genocide kwica indiscriminately umwana n'uruhinja niki nuko bagira ubushobozi Israel yose bajya bayirangiza mu none se kuvuga ko Hamas bose ari abapfu ugatera gaza ukayifungira umuriro ugafunga amazi ugafunga iki hanyuma ukica abantu ziriya ni ruthless methods ni uburyo bwifashije kugira ngo bagire bate barwanye abateroriste ba Hamas ntabwo ari genocide ari genocide ntabwo bakaye bafata abantu babwira ngo nibabahizira bo ninde wavuze ko Hamas ari terrorist ninde wabahaye brand name branding Hamas nka terrorist iri jambo ko rikoreshwa kenshi na bari abantu bo mu burengerazuba bwisi no ni jambo ryabaye conquered by Illuminati ni rya Illuminati nabwo ari abantu mu West eh batwita amazina reka ni ko you terrorists je nibuka yuko twebwe kera data abantu bakera bahunze mu Rwanda muri za 59 bari barabise ngo naba communists nta munyarwanda ari communists bicari cyo no nuwo twa mu communists ntazi bari byo the just invert Ebeye bakayigushira ku gisebo. None se kuki tumva ko Hamas babaye branding nka terrorist kandi nayo ifite ibyiharanira. Kuba ifite ibyiharanira ndabyemera. Uvuze cyo n'icyozo cyabikiza. Ariko se how do you advance your war? How do you fight that war? Bivuze gufata n'umwana umuhondaguri. Umwice. Fate n'inda uyifomoze. Israel abo yishe sebo. No, Israel kwica kose ni kumwe. Ariko methods zikoreshwa ntabwo ari zimwe ntabwo Israel uretse ko du consuming a western media abantu benshi mukaba mubogamiye kuri Israel kuki mutumva ko ibyo mutari kubona Israel iri gukorera abanyegaza byo bishobora kuba birenze ibyo byo gutwika nabana kugeza ubu ntabwo ibyo tubibona kuko media ya Israel n'abanyamerika nibo badufeeding aya makuru menshi tubona nakubwiye yuko response ya Israel Iran called for nanjye ntabwo nyemera ariko kugira ngo ni ubuhe buryo bwakoreshwa ari wowe kuko urumva bari abantu barakwishe kandi bihishe muri rubanda kandi ntabwo batezuse kuri gahunda yabo rubanda bagumyemo kandi yo rubanda irabashigikiye you should know that ntabwo ari jana kwijana ariko abenshi barabashi niyo mpamvu banabahisha wenda abenshi batinya kubavuga ko yabizira ariko in their hearts akenshi bari kumwe nabo ntabwo babavamo none icyo kintu how do you go about it kuko tuzi yuko hariho uburyo bwo kuvuga uti katuvane abisirayiri sorry tuvane abapalestine ba civili tutandukanye na Hamas ibyo ntabwo ari ibyo bintu ibyo byakorwa n'Imana undi muntu nta muntu wagira ngo barubanure bakure method bari bakoresha yo kugira ngo babanze babimure hariya ibyo nibyo kuba kupira amazi n'amashanyarazi n'ibiki byose mu byukuri ibyo bintu byakabaye byo ari abateroriste bonyine batuye hariya ariko harimo n'abandi bantu baturage benshi bizagira ingaruka ku bantu njyewe nkavuga ngo Israel igomba gukoresha diplomasi ikavugana na Misiri n'ahandi hantu bakayifasha n'abandi bantu bakaza kuko numvise yuko Amerika yamaze kuresponding yazanye izo bita ngo aircraft carriers amato manini cyane yaruva kwaya hariho n'ibibuga by'indege kugira ngo azafate kuki sibyo babikoze ntabwo babikoze biriya bintu ngo baje gutabara mu bundi buryo
nuko bazi yuko hari intambara ikomeye igiye kuba hari ntabwo byakabaye ngombwa ko bazana ibyo byintu bakabizana hafi aho ngaho nuko bavuga yuko intambara in the time ibayeho abasirikare 2000 baba barwana mu gihe bibaye ngombwa mu gihe bohereza n'ibindi birenze ibyo ariko giye nakubaza nawe ikibazo gihari cyakozwe ku bayisiraeli bazi bukifata yuko ari genocide numara kukimenya yuko abayisiraeli bakorewe genocide noneho tuvuge ngo igisubizo cyabikiye ese cyaba kuva ngo reka tujye mu mishyikirano turekera aho ngaho birangiriraho ye byaba bitaza amahoro amahoro y'igihe gito nonese byavanaho Hamas umugambi wayo wahagarara se isubizo ni oya nonese ikibazo ni umugambi wa Hamas cyangwa ikibazo ni impamvu Hamas ifite uwo mugambi yes iyo mugambi Hamas irawufite wo kurwanya abisirayeli kandi ifite impamvu izo mpamvu ndazemera izo mpamvu ntabwo ari z'abisirayeli nk'abaturage izo mpamvu ni za Illuminati Illuminati ni satani wajya kuburana nayo kuri mura uba breminga kandi nabo batajya kuburana na satani keretse nibo utemera ko Israel ni party ya Illuminati no Israel ni party ya Illuminati yose abayobozi b'isi yose yego kugira ngo baho bayobore bagomba kuba ari abagaragu ba Illuminati yego Israel na iri party yabo yes none kurimo ura condemninga abanyahamasi bashaka kurwana na Illuminati icyo mfa nabo barwana na Illuminati ariko ba ari abantu kugira ngo bagire umugisha w'Imana be kwica ubuhinja be kwica umugore be kwica iki ko nose ko bari hasa na Isiraheli ariko ibyira bikora ariko ntabwo yica abaturage ntabwo intention ibishaka kwica abaturage ntabwo abisiraeli bashobora kwinjira muri Gaza ngo bafate umugore bamutere icyuma bamufomoze kubera ko batabikwereka kuri media yabo bakontrola niyo mpamvu ubu ngubu utabivuga no media ishobora guhisha ibintu byinshi ariko amakuru yasohoka inenewe kuko hari ari jazira hari n'abanyahariho n'ubundi bitwa ngo iyo twe tuvugana n'abaturage bari muri Palestine aho mu gice cya ba Hamas arahitwa Neblast muri Gaza Neblast muri Gaza muri Gaza eh batubwira ibimeze nk'ibyo uri kuvuga kuri se ko bakorera abanyayisiraheli ejo tuvugana n'abanyamakuru muri Isiraheli bo baratubwiraga bati nta kindi kintu kimwe gishoboka uretse gutsemba bari abantu yego ku rundi ruhande abanyapalestina nabo twavugana bakavuga ati nta kindi gishoboka uretse gutsemba bari abantu iyo politike niwe yizanye kwanganisha abantu buse ibyo biri kure ahangaye wacu iwacu no muyaga bigari ntubibona yego hari abantu bibasiye abandi ngo solution nuko babica bakababara iyo ni program yaje kera ishingiye kuri ibyo yo nakubwiraga bya Illuminati ariko twebwe kuki tugwa muri uwo mutego gye n'icyo uvuga nabisei nabo babikora ugire ubwo gambira ibyo byumvise nabo babikora that's very wrong kuko nokongera icyaha kukindi muri intambara nta numwe uri kubabarira undi niyo mpamvu kubona umuntu afasha uruhande rwa Isiraheli undi agafata uruhande rwa Hamas cyangwa Gaza biragoye yewe ibintu byo mwisi nkubwo yuko byose satani ubizana kandi nkubwo yuko abisiraeli gutuzwa hariya iriya ntambara y'abanazi icyo yari igamije ko ari ukugira ngo umwuka wa Zionism wo gukunda kuba muri Isiraheli ubyuke muri bo binyibutsa uburyo muri Uganda cyane cyane ahagana muri za 80 n'iyindi ubwo tirukanye abanyarwanda abaremo mu mutima wo kuvuga ngo sinzi impamvu yabikoze ariko niyo satani ibyo niho ngiye n'ubugenda mbisobanukirwa nanjye kuko umuntu agenda iminsi tumara ku isi hari rimwe iba myiza kudufasha kuki Obote yafasha abanyarwanda bose na system ye n'ishyaka rye bakabashyira kuri gahunda yo kubatesha umutwe bikatuma ahubwo noneho ba bantu bagira umutima wo kurushaho gutekereza iwabo mu Rwanda ngo bagende basubagire igihugu cyabo imyaka bari bameze benshi bari batunze benshi badabumva nta impamvu yo kujya mu Rwanda no kujya kuru rw'abahagwa ariko byarabaye ko hari n'abenshi bari bazi u Rwanda ko bwari rumeze bumva nta mpamvu yo kuryamo bazi ubukene bwaryo n'ubuto n'iki byose ariko byabaye ngo bavuze ariko tugiye tugwa iwacu niko n'abisiraeli babakoze baratangiye intambara y'abanazi batangira kubahiga hose mu Burayi babica ku buryo ijambo Zionism bari hagurukiye bakavuga ngo kumbe Zionism iradukangurira gutaha bose bumbira muri iyo filozofi ya Zionism irabacyura ibacyuye se yabashyize hehe Ubwongereza bwari bwarahawe nyuma y'intambara ya mbere y'isi yose
icyo bita Ottoman Empire yabumaze maze gutsindwa byabaye ngombwa yuko kari agace ka Palestine bureberera Palestine Palestine yango kuko France bwatwaye Iraq butwara Lebanon yango na Jordania ariko cyarishye cya Palestine cyagiye munsi y'ubutegetsi bw'Abongereza Abongereza niho cyo tekezo cyazi ngo bano bantu bagomba kugira iwabo ese wabo ni hehe arahari ariko hatubone abantu imyaka 2000 ishize aba bo bwabo ntago bana bishakaga bari barakwiriye mu burayi hose bakize bamwe bari mu burayi abari bari n'abahanga mu masiyanse n'ibicara n'abahanga n'abantu bari imbere eki gutangaza abashiraga imbere za Zionism nabo batangaga amafaranga yo guteza imbere ishyano ryitwa Nazism and Fascism niho babikoraga ibyo rero byombi babikoraga ni agents ba Illuminati n'abafrimaso na satani ku rwego rw'ikirenga ibyo rero barabikoze barabisohoza abantu babazanye baraza bashyira kuri hari mu kubashyira hari ntago babatuzaga bafataga abandi bakabimura bakagenda babashyira hirya nibwo filozofi yo guhugira ibihugu bibiri yatangiye ntabwo Yesu nemera icyo bakoze bajya gufata abarabu bakabara nabo ku rundi ruhande rwo bakavuga ntabwo twabara nabo kuko n'abarabu bwabo ntibabakundaga yuko baje rero sinzi icyo gikorwa cya urumva origini yacyo ni hariya ni kwa satani twe nk'abantu ntacyo twabihindura ariko twakwifata dute mu biro nk'ibyo kwica umuntu kwica umwana kwica umugore ntugire imbabazi ukumva yuko ari umwanzi wawe nabonye bafata abana bo bari muri bariya batwaye nk'imbuhi muri Gaza muri Gaza bafata umwana w'incuke bazana bageze bangana nabo babaha imyafu ngo nimukubite urigisha abana gukubita mugenzi wabo batazi n'icyo bakora that's terrible muri Israheli bo bigisha iki ku munyagaza n'umunyahamasi kugeza ubu sinkizi hakwe kuba ikitwa ikintu cya double standard cyo kureba kuri buri ruhande giye ku ruhande kugeza ubu Israheli ntawe numva kuko kimwe cya gatatu cy'abaturage ba Israheli n'abarabu if you don't know that abaturage citizens n'abarabu ariko ntabwo babica bashyigikiye guverinoma yabo ibyo iri gukora muri Gaza urumva blood is thicker than water abantu barakunda ntabwo babyishimira ariko kandi nanone kugira ngo Israel itsembwe kandi aribwo bari nabo kuko nabo intambara igabwa kuri Israel nabigomba kubagabwaho kandi nabo bakagira bakaba bagira ibibazo so cyo nibwira rero nuko Imana yo mu ijuru yo ya nukuvuga ngo ibintu byateguwe na Satani dore icyo birivuga abantu kugira ngo babyumve neza muri Yohana ishe cyaho cyacu murongo wa 10 ari amagambo Yesu yavuze Satani ntabwo ashobora kuva ku mugambi we wo yateguye muri uyu mugambi Satani yaravuze ibibiri iravuga ngo Yesu yaravuze ngo umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura ariko giyeho nazamwe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi nige mwungeri mwiza umwungeri mwiza apfira intama ze ariko uragira ibihembo utari umwungeri bwite kandi ntama atarize iyo abonye segarije asiga intama agahunga isega rikarifataliza ikazitenyagura bityo rero kuko ari ibihembo ngo ntiyita ku ntama nige mwungeri mwiza kandi menye izanjye izanjye zikamenya nk'uko data amenya nanjye nkamumenya noneho ibyo ni ukuvuga ngo icyo nashaka kuvuga muri uyu murongo w'icy'ingenzi Satani cyamuzanye ni ukwiba kwica no kurimbura iyo ni gahunda ye none se twamurokoka dute twebwe ni ukutamutiza umurindi mu byo akora agena icyo navuga ariko se wabibwira nde ari abayuda cyangwa abayahudi ntabwo bafite kirisito n'abariya abantu b'abayisilamu b'abarabu b'abapalestina ntabwo bafite kirisito muri bo buri gihe bakoresha guhora nk'itegeko riri muri bo ryanye no gukiranuka mu guturuka ku Mana kandi ibyo bintu ntabwo ari byo so kuri jyewe ni ikihe cyasobanura biri ziriya ntambara Hamas na Hezbollah bazakomeza ibi byose bateguwe kera nta gira ikintu cyo ntajya numva ntabwo ibihugu byahagurutse ngo bavuge bati Hezbollah tukuvanyeho intwaro cyangwa turakwamaganye barakureka kuko ni igisirikare cyabo kigamije kuzasohoza gahunda so rero kandi ibyo ntibiri hano honyine biri ku isi yose muri kano karere turabifite
bisikare byabo bantu ukora umurimo wo gusohoza gahunda gahunda se ni iyi nibiriya wabonye biri wabonye ni ibihe n'abantu gupfa muri ya Palestine bashobora gupfa gushira bishwe benshi barecwa ubugumo n'amacinya barecwa n'ibyago binyuranye muri rusange bari yabona ibyo niko kunguka kwabo none pastor ibi birimo biravuga ko intambara ya Ukraine n'u Burusiya iyo itarangiye ntabwo yarangiye ko intambara irangizwa n'ibintu bibiri irangizwa n'icyo bita outright victory gutsindwa ku ruhande rumwe cyangwa se karangizwa n'amasezerano impande zombi hari amasezerano basinye se yo guhagarika intambara bumvise harya muri Afghanistan Amerika ivayo hari amasezerano basinye yabo ntabwo basize ariko Amerika yiyemeje guhagarika intambara no kuvana y'abasirikare bayo ntabwo yatsinzwe ariko yafashe icyemezo cyo kuva muri iyo ntambara kuki se byakozwe bityo bijyanye n'umugambi wa Illuminati ubundi kuki se ahandi ho bitakorwa bityo Uburusiya niba bwapuriza utufayime that's business oya Ukraine ikavuga iti twemeye ibyo mwagize niba byabaye fine byabaye se ugizobona ku Ukraine ibikora ntabwo rero ushobora kubikora kandi icyatangiye iriya ntambara kigihari ntabwo iriya ntambara yatangiye kubera Ukraine yatangiye kubera akahagomba gukwira isi yose ni nk'uko corona yaje ntabwo ubuse yararangiye bavuze ngo yararangiye se yarangiye ite se mbese yaje ite nuko icyo bashaka cyari kigezweho n'ubu corona yindi zaza none pastor reka tugende tugana ku musozo reka turebe uko ubona Iran iramutse yinjiye muri iyi ntambara habiki Iran, Arabia Saudite, Misiri, Qatar ibyo bihugu bigiye bishyigikira n'imbanziriza mushinga y'intambara y'isi yose kubuka mugaragara noneho koreshwa intwaro z'amoko yose nta kubabarira nubona ibyo bibaye uzamenye ngo nta kurangira kwabyo kuko icyo gihe hari intambara zabaye za mbere intambara zabaye muri 1948 izabaye mu cya 1967 izabaye mu cya 1973 izo ntambara ntabwo zari kuri sikero nk'iyi ngiyi no izi ntambara zo zirihariye intambara yo irihariye kuko na ntambara nta provocation abayisilamu abarabu bigeze bakora kuri Isirayeli iri mu rwego rwa genocide nk'iyi ngiyi iyi ngiyi iri mu rwego rwa genocide sizina ucyumva yego zira ntambara zose zabayeho targets ntabwo ari abateroristi bazi bagabye ibitero ni ibisirikare byabaga bigabye ibitero bisirikare by'ibihugu bigabye ibitero kuki byabaga bigabye ibitero ku kuri Isirayeli kandi bitagetinga military installations ntabwo bari bataye abaturage ngo bagiye kubatemagura no kubica niho bitandukaniye so c'est absolutely very bad yego pastor sinzi hari icyo wakongeraho mbere yuko dusoza okay nacyo nakongeraho fe pardon gato ari abantu bamwe bari gutwarwa n'amaranga mutima bakavuga bati Israel igihugu cy'isezerano Israel igihugu cy'Imana bari abanyagwa baba Hamas na baragiteye abandi ku rundi ruhande bati iyo Israel muvuga irimo irakora genocide yica abantu basaga 500 umunsi umwe urashaka kunyibutsa byo umupasteri wibasiye mwene data nkura mu rugye akagushisha no nta ibyo bintu ntabwo ari byo nta bantu b'Imana twebwe twemera ko itorero ry'ima umurimo w'Imana ikireba ni itorero ryayo irareba umurimo wa Kristo kugira ngo abantu babwirize ubutumwa bwiza amoko yose akizwe uhereye kuri Yerusalemu kuko Yerusalemu bavuga niyo Yesu yavuze ngo duhereho abayihereyeho yarabishe arizo ntumwa n'abahanuzi ntumwa yabanje kwica abahanuzi kurikiza y'intumwa kugeza igihe abaroma baje barayisenyera ikigumitse ndetse bibiliya ivuga yuko impamvu abaroma bashenye Isirayeli cyari igihano cyavuye ku Mana ngo ni uguhora ngo kuzaba kuri kuri ubwo bwoko kandi byarasohojwe kuva rero bahorwa iyo nzigo nta reconciliation bakoze n'Imana muri Kristo Yesu ngo bayigarukire wenda bihane babavuge tutusabye imbabazi ahubwo baragiye bakora igitabo cyitwa Talmud gishingiye ku isezerano rya kera bagamije kukivugaho amagambo atari yo y'Abarabi
bavuze kuri Yesu kuburyo bamwise n'umujura. Yesu bamwise umujura ngo yibye mu rusengero ngo hari ikintu yibye cyatumye ajyagira imbaraga zo gukora ibitangaza. Nibyo bigisha kugeza n'ubu. Ngira ngo mbere gato yabonye ibikorwa byakozwe n'abayahudi bahuye n'abantu bikoreye umusaraba, ya mihango y'abakristo bahari abagenda bakora ngo banyuraho Yesu yanyuze ngo yikoreye umusaraba. What they did, barabaciriye kuko barabyemeye. Spitting at them, kufata amafaranga bakabacira gukora ikizira. Babafata nk'aho Yesu ubwo bavuga ari ikizira cyaje mu isi. So therefore, nari nkubaje ibijyanye n'abari gufata uruhande. Niyo mpamvu uvuga ngo bafata uruhande n'abaswa. Nta mpamvu twe nk'abakristo nabo dufata ubufata uruhande. Bariya abantu bose bakeneye Kristo. Kuvuga ngo Yesu nahoze ndeba abakristo baba twita ngo n'abakristo evangelique bo muri Amerika. Bose bari ku rwego rw'Isirayeli ngo barasenga. Abisirayeli banabyishimiye. Kandi ubundi abisirayeli ntabwo bemera bariya abakristo. Ntabwo wabemera kuko wabi. Ubwo se bemera Kristo abisirayeli? Mwebwe abanyamahanga iyo muvuze Kristo. Ubwabo bamugaragaza yuko mutazi Imana. Niyo babita ngo ni arigoyim, bivuze ngo ni nk'abantu. Ni nk'abantu ntibazo witeka nkuko byanditswe muri Zaburi. Kwerezo mpamvu rero kuko Yesu atamwemera ntabwo bemeye n'umuntu uvuga ngo urabasengera. Kuko bafite ijambo rivuga ngo amahanga yose azadusabira umugisha. Ariko nubwo dusabira umugisha nta mana afite. Umugisha wayo numpfa gusa. So n'abariya rero babikora barabikora ku bwabo. Ntaho bihuriye n'ukuri. Rero n'abakristo bacu kuko nibyo bigishijwe. Isiraheli yizera Kristo. Bizera Kristo atari Yesu witwa Masiya utegerejwe kuzaza. Ubwo agatandukanira na Yesu wowe nka pasiteri Musisi wemera? Njye Yesu wavuki w'i Nazareti niwe Kristo. I Nazareti muri Isiraheli? Muri Isiraheli. Tumwe tuwi Nazareti ko niho yakuriye. Kandi ab'i Nazareti bo batamwemera bemera undi? Ab'i Nazareti bahise. Abo barimo muri Isiraheli? No, abisiraheli gute burya ikintu. Bizera Mesiya bo. Bizera Mesiya kubera yuko bashutswe. Sinzi nawe mujya musoma Bibiliya. Bibiliya iravuga ngo reka twifashishe Bibiliya bene wanyu bazakurikira kino kiganiro benshi bari. Sinzi ibyo aho n'intuza sikane kubavugaho cyane nzabavugaho. Yabavugaho nta kibazo. Bavugeho. Ni ukuvuga ngo muri Matayo cyo cyabo cya 27. Hari amagambo agira ati. Turebe katurebe muri Yohana Matayo turebe muri Matayo 27 murongo wa ni ukuvuga ngo katurebe. Oh my god. Ushaka gusoma ni hehe? Katurebe muri Matayo 28 umurongo wa 11. Ngo bakigenda bamwe muri ba barinzi bajya mu murwa babwira abatambyi bakuru ibyabaye byose. Bateranira hamwe n'abakuru bajya inama ngo bagurire abasirikari feza nyinshi bati mujye muvuga muti abigishwa be baje nijoro dusinzire baramwiba. Umutegeka naramuka byumvise tuzamwemeza namwe tuzabakiza bakuba. Nuko bahera ko abo basirikare b'Abaroma bijyanira ifeza babigenza uko bohejwe. Iryo jambo ryo kuvuga yuko abigishwa be baje bakiba umurambo we ngo ryamamara mu Buyuda na bugingo n'ubu. So this is a problem of teaching. Ntabwo ikibazo kiri ku Bayisraeli ubwabo ahubwo kiri kuri ababigishije. Kuko no mu gihe cya Isirayeli, igihe cya Yesu ari mu Bayisraeli, hari n'abamwemeye ku mugaragaro ariko bagatinya gucibwa mu masinagogi. So rero ntabwo ari ikibazo cyabo, ariko ubutumwa bwiza bwa Yesu ntabwo bwari agahato. Kandi umuntu yagombaga guhitamo, hariho benshi bakijijwe bakira Yesu, harimo n'intumwa of course na Pawulo arimo n'abandi bose. Nabwo ubu niko bimeze. Hari uwitwa Yohani Kahin
umugabo mwiza cyane uvuga ubutumwa cy'icyamare muri Amerika yankurikira yishoze ni umuyahudi n'abandi benshi cyane barakora umurimo w'Imana hari nabo yahudi bayiruminati bigisha bigisha ibyo by'Imana ariko mu byukuri bagamije kwamamaza gahunda ya Antikristo barashyizwemo nk'abantu baje gusenya gahunda ya dufite twebwe nk'amatorero ya Gipantekote so rero icyo navuga nicyo cyo rombajeje babandi bafata side zivuze nahuranyijize ntabwo ari byo abasilamu ntabwo ari abakristo ariko nabantu ntabwo twakwifuza twebwe nk'abantu dufite roho y'Imana cyangwa umwuka dusangiye na data ntabwo twafuza yuko bapfa kuko umunyabyaha yapfuye mu ijuru abakababaro data ntabwo yishimira ibyo yuko umunyabyaha apfa bakeneye kubwirwa ubutumwa bwiza ndetse duhaze n'amagara yacu kugira ngo baherukire Kristo urupfu rwabo ntabwo rwakunezeza ikindi cya kabiri abisirayeli ntabwo ari abana b'Imana abana bibasi cyakora basi fite amasezerano y'igikundiro ku Mana ku bwa byasekuruza ariko ubu ik'Imana ishaka nicyo Pawulo yavuze ngo dore icyo nifuza nuko bene data ku mubiri wa Isilamu harimo Abayuda bene data ku mubiri ariho baki ariho Abayuda Pawulo yavuze ngo icyo nifuza mutima wanjye nuko bakizwa gukizwa ni ukuhese ni uguhindukira Kristo kugira ngo bakizwe bacike ku icumu ryo kurimbuka ku bantu bose kuzazanwa no kwanga kwizera ubutumwa bwiza none ubu nibo bashaka kurimbura barashaka kurimbura nanjye ndavuga ngo bari mu rugo utari uwabo ntabwo ari byo sinifuza yuko bapfa nifuza yuko Pawulo yabifurije gukizwa kandi icyo bifuza nifuriza Abayuda gukizwa nicyo nifuriza n'Abapalestina ari bo bayisilamu nabo gukizwa kandi bombi ntagondwa bari abatsimbariye ku isezerano rya kera ariko bategereje Mesiya uzava mu ijuru cyakora uwo Mesiya naza Bibiliya yavuga ngo azaba ataje kwibambira abantu nanone ahubwo azabaje kurokora abamutegereje byumvikane ku buryo budasubirwaho ko uwo bategereje si niwe Kristo ko azaza ni yo mpamvu Zekariya yavuze ngo azabereka ibiganza bye abereke n'urubavu rwe bikubite hasi barire bavuge bati n'uyu niwe Kristo twategereje ya pastor reka dusoreze kuri papa w'i Roma wo muri kiliziya gatolika muri iyi ntambara azajya ku ruhe ruhande ko nawe ari umuntu ufite influence cyangwa ijambo muri politike y'ibibera kuri iyi si kubera icyo ari urugo ruhande azajya ubundi papa ari ku ruhande rwa satani kubwirizo mpamvu rero nta ruhande yajyaho we afite kampanye yo guhuza amadini yose akayayobora ahubwo ndavuga ngo muri iyi ntambara iramutse yesikaretinze byaba ngombwa yuko yagira uruhande ahagararaho uruhande ahagararaho se ni uruhe nubwo kiliziya gatolika irimo kuko kiliziya gatolika y'iburengerazuba iri ku ruhande rwande iri ku ruhande rw'abanyaburayi b'iburengerazuba of course ikindi kibazo ni uko hariho abarusiya buriya bafite idini rikomeye cyane rya kiliziya y'iburasirazuba orthodoxy abo rero nabo barihariye kandi ntabwo bumvikana n'ubupapa biramutse rero intambara igiye ku rwego ruhanitse rw'impuzamahanga habaho guhangana kw'amahanga n'amadini wibuke ko iyi ntambara ya gatatu y'isi yose izashingira ku nzangano cyangwa ku byo abantu batumvikanaho mu madini cyane cyane ubwo rero ibyo ngibyo bizatuma ntabwo yabura kujya ku ruhande rubi ari nayo mpamvu Roma iteganywa kuzasenywa nk'uko byashyizwe ahagaragara n'umuhanuzi wa kera witwaga Saint cyangwa se Mutagatifu Malaki nufuga ngo Roma izajya ku ruhande rwa Isiraheli hanyuma Orthodox ijye ku ruhande rwa Palestine usuje neza nuko bimeze nuko bizabigomba intambara yesikaretize muri ubwo buryo ishingiye ku madini niko byarangira bimeze habaho ubukirisitu ubundi bavuga ko bugomba kuzaba hamwe bushyikiye Isiraheli ariko ntibwaba hamwe mu gihe noneho ibihugu byitirirwa abakirisitu ubwabyo birwanye nk'Uburusiya burwanye n'Uburengerazuba bw'u Burayi ntabwo byakunda icyo gihe pastor reka dusoreze aha wakoze cyane turagushimiye dushimire namwe abari badukurikiye ubwo turakomeza gukurikirana iby'uru rugendo rwa Joe Biden iby'imyitwarire y'ibihugu by'abarabu no kugenda gake bigura intege muri iyi ntambara hanyuma tuzakomeza kugenda tuba updating uko amakuru azagenda aza wakoze cyane pastor yakoze mana iba umugisha kadusenge ariko mana yacu ikomeye dusenge abazakurikira ikiganiro kugira ngo bakangukire kumenya Kristo nk'umurengezi n'umucunguzi w'ubugingo bwabo ndetse n'Uwiteka Imana Nyiringabo baranatu twese rero duha umugisha abakoze ikiganiro uyu munsi kandi tujye duhurira hanga dushima izina ryawe tubyambarije mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu amen.
murabibona murabizi mugacece ururware rw'itangaza makuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi tekuye ivuga ngo Captain Ibrahim Traore ukuriye gatsiko ka gisirikare